Ngiye gushima Imana yo muremyi wa byose, akaba umwami w'isi n'ijuru, ndetse se umwami wacu Yesu Kristo. Amahoro n'ubuntu biva ku Mana Data bibane namwe mwese. Muri aka kanya tugiye kurebera hamwe ijambo ry'Imana, dusanga mu gitabo cyo gutegeka kwa kabiri, igice cyaho ni icya karindwi, ku murongo waho wa karindwi. Reka dusome mu izina rya Yesu. Icyateye Uwiteka kubakunda akabatoranya, si uko mwarutaga ayandi mahanga yose ubwinshi, ndetse mwari bake hanyuma y'ayandi yose, ahubwo ni uko Uwiteka abakunda, agashaka gusohoza indahiro yarahiye ba sekuru banyu. Nicyo cyatumye Uwiteka abakuzayo amaboko menshi, akabacungura mu nzu y'uburetwa, mu butware bwa Farawo umwami wa Egiputa. Nuko none menya yuko Uwiteka Imana yawe ari yo Mana, ni Imana yo kwizerwa, ikomeza gusohoreza isezerano no kugirira ibambe abayikunda bakitondera amategeko yayo, ikageza ku buzukuruza babo b'ibihe igihumbi, ikitura vuba abayanga ubwabo ngo ibarimbure. Ntirazika mu byo igirira uyanga, imwitura vuba ubwe. Nuko ujye witondera ibyategetswe n'amateka ngutegeka uyu munsi, ubyumvire. Niwumvira ayo mateka ukayitondera, ugakora ibyo agutegeka, bizatuma Uwiteka Imana yawe ikomeza kugusohoza bizatuma Uwiteka Imana yawe ikomeza kugusohoreza isezerano no kukugirira ibambe yarahiye ba sekuruza banyu ko izakugirira. Izagukunda, iguhe umugisha, ikugwize, kandi imbuto zo mu nda yawe n'imyaka yo ku butaka bwawe, imyaka y'impeke yawe na vino yawe n'amavuta ya elayo yawe, no kororoka kw'inka zawe n'ukw'imikumbi yawe, izabihera umugisha mu gihugu yarahiye ba sekuruza banyu ko izaguha. Mwakire ijambo ry'Imana. Reka duce bugufi dusenge. Data twese uri mu ijuru, se w'umwami wacu Yesu Kristo, izina ryawe niryubahwe, ubwami bwawe buze, reka ibyo ushaka bibe mu mitima y'abera bose. Data, akanya nk'aka tugiye kumva ijambo ryawe, Uwiteka reka ube ari wowe umanuka urisohoze mu mitima yacu, kandi rigwire Uwiteka, rigire aho rivana abaryumva, rigire n'aho ribashyitsa. Uwiteka ukomeze kutwiyoborera nk'Imana, kandi ubuntu bwawe n'imbabazi byawe bikomeze kuba mu mitima y'abera bose. Amen. Yesu Kristo nashimwe kandi ahabwe icyubahiro. Hano dusomye ijambo ry'Imana ryiza kandi rinezeza kandi rikiza. Icyateye Uwiteka kubakunda akabatoranya. Haleluya. Umutwe w'iri jambo uravuga ngo kuba Uwiteka yaragutoranyije si uko uruta abandi, ahubwo ni urukundo rwayo igufitiye.
aho hantu wahumvishe kuba Uwiteka yarabatoranyije si uko mwarutaga abandi, si uko mwabarushaga ubwiza, si uko mwabarushaga uburebure, ahubwo ni urukundo rwayo rwinshi yabakuruje ikabiyegereza, yabakunze, ikaba ariyo mpamvu ukiriho, ikaba ariyo mpamvu uri aho uri. Nuko hano mu gice cyaho cya 7 haravuga ngo icyateye Uwiteka kubakunda akabatoranya si uko mwarutaga ayandi mahanga yose ubwinshi, ndetse mwari bake hanyuma y'ayandi yose, ahubwo ni uko Uwiteka abakunda. Haleluya. Uwiteka nuko abakunda, Imana yacu ishimwe kandi ahabwe icyubahiro. Najyaga nkumenyeshe yuko Uwiteka agukunda kandi akwishimiye. Mwakire ijambo ry'Imana. Data, twongeye kugushima, twongeye kuguhimbaza, turagushimira ahera hawe, turagushimira munsi y'ijuru. Uwiteka, ijambo ryawe ritubwiye yuko icyatumye udutoranya ukatwiyegereza atari uko twarutaga ayandi mahanga, oya, ahubwo umwami w'abami ni uko udukunda, ni uko utwishimira. Uwiteka, kandi uravuga ngo tuzahirwa muri byose nidukomeza kwitondera ibyo watutegetse, nidukomeza kuba mu rukundo rwawe, tukabana nawe amahoro. Data rero komeza kutugira neza, dukomeze kwishimira mu rukundo rwawe. Amina.